Ijambo ry'Imana mu cy'Amatayo ibice ni 26 n'umurongo wa 26. Nishimiye kubona abantu bose bari hano, nta mwanya wo kuvuga ngo dushime Bishop Nzovu Mungu akubariki. Pasiteri Kado yarafashije niyo uvuze ikintu kijanye n'ibigeragezo bizanava muri isi uko ni bwose bwa Kristo abasema n'ubuzima bw'Yesu. Amen. Yesu y'ubuzima n'ubafasha Imana n'ubufasha Profe Mungu akubariki. Imana bagiye neza rwose. Usome aravuga ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarire ibyaha. Amen. Turagushimiye Yesu Kristo wabambwe ku musaraba, izina ryawe ni rizima, turashima ijambo ryawe rize rikore, ryuze ryinjire, ryuze rigereyo, ryuze ritange amahoro, ryuze risenye satani n'abadayimoni, ryuze rihindure imirimo y'umwijima mu izina rya Yesu. Turahanga ikinywa cyawe, turahanga tukurebe Yesu, turahanga tukurebe, turahanga tukurebera uretse mu ijambo ryawe, turahanga twakurebera uretse mu rukundo rukunze, turahanga twakurebera uretse Mwami Yesu uri igitangaza, urazutse, uratuzuye, turabazima muri wowe, turabazima muri Kristo. Satani ntabwo papi turishe mu ijambo ryawe, ijambo ryawe niryo turimo utugumishe mu mwami. Zana ijambo ryawe muri mugoroba, ryinjire mu mitima ikize idashobora kumenwa, ryinjire risesere, ryinjire rimene, ryinjire rihuruke, ryinjire rigereyo mu izina rya Yesu. Turacyaha abadayimoni, imbaraga zose z'umwijima ngo ziturize imbere yawe, zitegekere imbere yawe, ni mu izina rizima kandi n'umwami wacu Kristo rikomeye. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Yesu himbazwe, Yesu ushimwe, Yesu niwe ukomeye, Yesu niwe mwiza, nta wundi mwiza. Niwe mwiza, uri kivu, uri hasi cyane, uri na pirate, origino ni Yesu, umwiza ni Yesu, nta wundi mwiza mu isi yo mu ijuru uretse Yesu wenyine mwiza. Nta wundi, nta wundi, nta wundi, nta wundi. Nta wundi. Dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Amatayo. Ndahera ku maraso ya Yesu, ndavuga ibintu bibiri gusa. Ndavuga amaraso ya Yesu, mvuge n'uyu mutima Yesu yahaye abigishwa. Haleluya. Amaraso ya Yesu ni ikimenyetso. Amaraso ya Yesu ni passport. Amaraso ya Yesu ni carte d'identité. Amaraso ya Yesu ni ikiranga ubukristo. Ni amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu ni ikimenyetso kiri mu ruhanga, abantu bazarangiza bakava mu bukristo bw'uyu. Wigeze kuja ahantu gusenga, iyo umuntu sinza nkunda kuvuga ibyo nasenze, sinza nkunda kuvuga ibyo nahore masengesho, kuko ibyo bizije Imana. Niba ugiye kwiherera n'Imana, niba ushawe n'Imana, iyo ubwira abantu bisa nkaho ugiye kwirata, kandi imibanire yawe n'Imana igomba kuba
nirikashe. Ariko kubera ko tugiye kuvuga amaraso ya Yesu Kristo, reka mvuge akagambo kamwe gusa. Hari ahantu bigeze kuba mu masengesho nagizemo ntinze nti kabese kanama n'abagabo sinavuga uyu mugabo arabizi, ruhora arabizi, Sebita arabizi, hari abandi babizi. Winjiye mahombi, ayo mahombi ngo agira amezi abiri arasha, nta muriro ntawe uyatwitse, arashaje hasi. Ndongera nubaka ayandi mahombi ndakomeza andi mezi abiri arashe. None ngiremo abadayimoni buri badayimoni bagira ukuntu bwabo bakora. N'abasirikare bari by'umwukanisi bari private zabo tawuzujusha sikaba Kristo bigira hoya bagendera kuri yo bakora mu mwijima no kumanywa, ni order bakora vuba niko badayimoni bakora. Uri muntu ufite dayimoni gushinzwe, ufite dayimoni, abadayimoni bashinzwe urugo rwawe, ufite abadayimoni bashinzwe abana bawe, ufite abadayimoni bashinzwe urugo rwawe rwonyine gusa, babaho ku rugo rwawe gusa. Hari abadayimoni bashinzwe kumurara runaka, hari abadayimoni bashinzwe umuhanda, hari abadayimoni bashinzwe akarere, hari abadayimoni b'igihugu, hari abadayimoni. Abo badayimoni bagenda barutana kandi bakorera mu mikorere y'uko bagenda bakora. Abadayimoni bagira ukuntu bwabo bakora kandi buri muntu wese agira abadayimoni be. Icyo gihe rero nakigize ngwana n'abadayimoni b'akarere. Bamara kurwana n'abadayimoni b'akarere, ndaraswa imyambi myinshi, ndapfiriye mu maraso menshi cyane, umubiri wose ufite amaraso gusa. Nabwira usizwe ko natibutse tibuka ahantu hari umushefu w'abo badayimoni b'ako karere, yari hejuru y'igiti. Antene icumu riramanuka gishinga hasi arayipusha, ngo yaripusha n'igiti gimeze tya atya hejuru, aratibuka arafata. Turarwana ndamutsinda ngo bari kumutsinda, namurikota nari mfite ndamushinja umuhogo tandukanye umutwe n'igihimba kishukaje. Nuko natemye ijosi n'igihimba n'umutwe, mbona harera n'umweru gusa, nta karaso haba n'akaba. Ndavuga mbwira Imana, ndavuga mbese uyu dayimoni ko mushinje kandi mwishe kubera iki cy'amaraso? Imana yambwira ngo nta dayimoni ugira amaraso. Haleluya! Nta dayimoni ugira amaraso. Amaraso namwe gusa, amaraso ya Yesu Kristo. Arambwira ngo amaraso ngo ni ikimenyetso cy'uko turakura. Haleluya! Ayo ni amaraso ya Yesu Kristo. Turayazi, atubaho, tuzi agaciro kayo, tuzi icyo yakoze, atubaho. N'abapaka, n'amadayimoni, na Satani, iyo baturebye bazira tubona koko kwaho y'abasahara, bazaba yabona tuyigishe tamwe mu ikotoya, tamwe mu mifuka, abatu gahanga hagaragara bakakabo arazwi nshobora kugira kubera bikoze. Ijambo riravuga ngo barabahiriza bose amaraso, barababwira ngo nimwere kuri iki gikombe neza. Igikombe ni imibabaro, ni imibabaro ya Yesu Kristo. Arabwira ngo musange imibabaro yose. Ibigerageza by'abakristo n'ibintu byose ku isi, intambara z'abakristo ni zimwe zose ku isi. Ntawugira ibyo bigerageza abakristo, ntawugira izo intambara ni zimwe zose. Ngo nimwere kuri iki gikombe, imibabaro tuyisangira Kristo. Niba yacu eshidutera kwihangana niko yakoravuze. Yaravuze ngo si umutewe ngo n'ibigeragezo bitari bimwe biza bigenda gute. N'ubuzima bizabibaheresha kwihangana. Iyo abakristo duhuye n'intambara zitari zimwe ziduha gukomera, dukomezwa n'iki? Dukomezwa n'uko iyo si imibabaro yacu gusa, ni imibabaro yacu hamwe na Kristo, kandi tuyinyuramo twenyine, kandi aragufuza kuyicamo, tugira imbaraga
agatsinda saa sita agatsinda nijoro iyo turyamye azabura agatsinda imirongo ya Kristo agatsinda ikosibara ikusubiza Kristo ndagasize ntabitotsake yudusize ahoragaze ahorayiremye kuritwa ahoragaze ahoragaze Kristo kweli kabisa kweli. Haleluya. Haleluya. Amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Murasi. Uzama murende. Ibasi. Niyo yafi. Ntabwo. Ntabuti. Jangi. Yaravuye gutwara. Ubwo ugiye mubiki. Yaravuye twara n'abana. Hari n'abantu badashimye ko batabe. Twara n'abana. Twara bari gusigisha bitanje. Twara n'abana. Hallelujah. Iyo mpamvu ijambo rivuga ngo ntawuza wakira iteka nuko twabaye ntateka nta mategeko aduha nta cyaha amategeko yuzuza havugiye hari mategeko iyo tuzisikiye cyaha kireze cyarenga amaraso ya Yesu kitayacanye. Ijambo riravuga ngo ngakiriye Yesu kurinda ubutsi warushimye ubutsi bwo gushimwa ubutsi bwo gushimwa uwo yenda umutima warawushimira warawuha arabwira ngo ni murugi wakandi muri waje mu gitabo cya Yohana haravuga ngo ubwo bamaze kugenda bamushaka niba basengesha umuhamuse ko murashaka ko turashaka Yesu Kristo turashaka umutima yaravuze ngo nije mutima ubona kuva mu ijuru utanga ubugingo kandi ari mu mutima njyewe ntanga ngo muhereze abari mu isi ubugingo ukamba umutima w'umubiri wanjye niba yahaye kuri matani hari umuntu wakira umutima w'ubugingo muri mubiri wanjye imitima yuzuye imitima iraha imitima ari myinshi umutima wariye n'ububi umutima y'urukuta n'ububi ko turagira umutima udutera kudapfa turagira umutima udutera ubugingo turagira umutima wo kuduha iteka ryose niyo tuza tujya ku manywa na nijoro niyo mushishikira kuko niyo muza mubona turi abasazi niyo turi twahaze Kristo ntabwo twariraguye ntabwo twajyajaguye ntabwo twatoromye ku muhanda ngo tujye nk'abayobozi ntabwo twariye icyo tubonye cyose dufite ijambo dufite umutima uwo twariye muri twebwe kandi uwo nguwo niwo duha kuba abasazi Pawulo aravuze ngo kuba abasazi kandi warize afata icyapa gishaka umugongo haravuga ngo niba ndi umusazi ni umusazi wa Kristo wewe uri umusazi wawe turi abasazi kuko hari icyo twari turi abasazi kuko hari umutima twari hari umutima twari waduhaye kuba abasazi turi abasazi uzi mutwita abasazi ibyo byose twebwe haramu byahereyeho kandi baragendera barabyakira natwe nibyo tugenda turi abasazi kuko umutima twari umutima utera imbaraga twari umutima w'ubugingo ni umutima w'abantu bakibubye kuri bisigete isi yose dutwara umutima ungana n'uwari oya dutwara umutima w'isi birakwiriye twebwe twari umutima w'iteka twari umutima w'iteka twari umutima utazashira twari umutima w'uhoraho